Amanu kamo ajama Ahamu kawera mtida Zururira mchengo chiri manutajiro Mwamya imbaragi mbaraga Imbaragi mbaraga za yesu Imbaraga sunane wajaza msizimbi mungu Yesu zamu kamo ajamu muso Asengi misimbi Satani alamugereyo Ati niburu mwana imana Hindura mabuye imigati Imbaragi mbaraga Baraga, Zumani, Indirimbo y'ijana
uzamwiye kamise n'umuri gato bigatongeza maze umane kumufungura ubiriti umva indirimbo y'Uwiteka bikumara uwaba indirimbo y'isha yabo zaririmbigingaraza sumwami watubereye umuhuza mwiza mubaye babiri muzakora byinshi izina niryo mu rukiza abavandimwe dushima ababyeyi bipureze twese bakadushingira bakadushigikira tugashinga izacu dushima mama cyane waduharira inzira y'ubuzima dushima ko tuyandurishije byinshi byadushima tuzahora dushima urukundo tugaragariza ibihe byose intambwe ya mbere mutangiye none bavandimwe bacu muzirinde kuzasubira inyuma no gucogora mu rukundo dore mubaye babiri muzafatanye mugere kuri byinshi imigisha muzaba yose muzayishimira imana muzazirikane ko mwakundanye bizira uburyarya reka nsubikire ahankomeje iby'urukundo nitwataha gusa tubifurije kuzagira urugo rwiza rwuzuye ibyiza muzabyare hungu nakobwa kandi bifurije guhirwa muzishimira abashyitsi beza kuko urugo ni urugendo kiruta byose mwubakire kuri nyagasani ushobora byose umusizi kamikazi urona kamikazi warurinda rurinda kamikazi warurinda rurinda wa murangira murangira wa kimonyo kimonyo sabe kugira ngo babana barimo badufasha kugeza abantu mu byicaro mukomeze muze migire hino mube hafi aba babyeyi mubashyikiriza ibyicaro byo bateguriwe ngira ngo nkuko twabibabwiye izi ntebe z'imbere niza ababyeyi ba se na ba se wabo nyirarume bageze umugeni hano yego ma reba hano maso yako yatukuye reka muhefe sifatira ahubwo
cyane abuzukuru mujye yininge umwegere banyogokuru na sogokuru wanyu bose mutayohereje abantu kusobanura kusenye buranda ikana bana ta habyo rero ni posted wena urarebe uno muntu seka meme mwana nani wewe kushubije ukagira kiba gira ngo mwasubira mu byicaro byanyu impano y'amwe mushyane yatubereye umutesi nk'izina rye mute mpagaze ahamushima waratwubahishije natwe niyo mpamvu ubona aya masaha twicaye sashima mutesi ni mutesi ubwira akagutega amatwi akakumva kandi imana yo mu ijuru ibiguhera umugisha ndagushimiye Eric imana iguha umugisha mwarakoze gukunda umuryango wacu ndashimira umuryango wo kwa Eric imana ibahe umugisha idushoboze kuba twaratangiranye tukaba tugejeje kuri aya masaha turi kumwe icyo twahuriyeho dutangira imana ikabidushoboje kugeza kuri aya masaha igiherekeje icyo yavuze sashimira mate ushe muri uru rugo mu muryango mugari ndakwinginze uzankundire bashiki ba Eric uzankundire
bakuru ba Eric munje bashikibe unkundire mama mama Eric turagukunda sashimye ni umubyeyi mwiza mufiteho ubuhamya bwinshi nabwira mutese uyu munsi mute mu munezero wawe uzanezererwa anta mugabo gota batanzi umusaza wa mepo mepo ndakushimira ndagushimiye cyane Rugema Eric urw'igikorwa mwakoze nanjye ndatera intambwe ariho njya Rugema icyaha byiza by'amahoro biri mu rukundo ubungubu nebura uranzi uvindimye nebura ndagukunda cyane ndagukunda nk'umuntu mushiki wawe wangiraga inama kwamamagara aho uri ku kazi tukavugana tukavugana cyane ukambwira ikibi n'icyiza cyane ndakukubwira ebura nguhaye guhinga ubwo bandi namwe kuva muri kumwe mwafasha ba best man na metroni kandi nsabe mana impano y'urude yahageze tugiye kumuririmbira ntabwo gutinda bari bahumugisha Yeah.
Wimpera aba bahungu bombi uko ari babiri 17 sawa Hello. Uko ni sawa? Yego ya mashata. Uko ni sawa? Sawa. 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 Yego ya mashata biri njuta. Ndi yanduye. Bane mwe ari yandi. Iyi ni yo yari yabonambaye. Taramenya neza ibyo ziramuzi natwikura rw'urusengero aho ngaho urumva bora makarita y'ubute za des maze baraza hano kuri izina abashoferi batwara kubokereza imyijima nanjye ndajyamo nanjye ndakoresha amafuti n'igitoki ariko kuri cyo ndahasebera kandi bigurije niho wabikoresheje Nibo babikoresheje. Nanjye nkoresha kuko twari tuzanye nyine numva bari baje mu
jamu twijima tubize ngatoye buri cyo mu ariko numva napfuye uko natije ni kugara Ay,
madamu turi kumwe ariko ni madamu mukuru Therese iyo ni madamu mukuru mushiki wanje mukuru kumvikana ukundana sabidi bisobanuro byarenga ibyo ngibyo noneho rero hari utuntu twihariye kuri Eric koroheje ariko abantu wenda birengagiza mu bigo bya Eric buriya Eric ni bucura ariko ni umusore cyangwa se ni umwana uzi guhitamo icyo ni icya mbere ni umwana uzi gushishoza ni n'umwana ukunda imibereho n'amajyambere ako kantu kuri Eric karihariye ntabwo nta wakwirengagiza azi gushaka amatungo akunda amatungo azi gushaka amatungo akunda icyo cyonyine ubwacyo ni kiguha uko umuntu ateye njyewe ni nacyo nshingiraho mukubakira Eric utamwongerera yaba ari amakosa noneho ko ari na bucura icyo gitera amarangamutima kuri jyewe cyateye amarangamutima hanyuma rero Eric kurambagiza akajya kwa Butere agashaka umugeni kwa Butere ubwabyo ni akandi gaciro kandi kuri jyewe nahaye umwihariko kuko sindi busubiremo byinshi ejo twarabivuze dusaba uyu munsi byavuzwe ibyo ubwabyo ni akandi gaciro kuko tutagiye mu migani ya Kinyarwanda yaciye inzira azi inzira yaciyemo arayizi ntabwo yaciye mu nzira atazi ngo ace inkoni atazi nicyo bishatse kuvuga ni ukuvuga ngo yaciye inzira azi yaciye n'inkoni azi iyo nkoni rero izamwubakira izamutunga izababeshaho izubaka umuryango nyarwanda uko tubifuza Eric rero n'umuryango wanjye nka so wanyu muri ibi byishimo muri guhaye inka y'umuryango Kagabo yayitanze ariko nguhaye inka nimumara kutungana uzaze ngushimire kuko ubaye umwana mwiza akoze cyane mamashema nk'uko twe twababwiye niba atari hafi kandi hanyuma arabaha